Ukuntu umeze neza. Kamusuzume none. Umeze neza byakaye. Cyoshe we, cyoshe. Mufate we, umuriro. Chouchou, umeze. Ayo data we. Yakumva nyine kivure, umva nkubwire. Ayo data we. Reka tubikore hano, chérie, reka Hano ushobora tubikore hano. kubura Turongeye turahura. Tujya Ariko gusura mu mwanya yanjye. Ariko we, tujya gusura mama we. Wenda we, ariko we, genda, genda. Ariko mama, Buri gihe uzaza. Wanciriye ishati ndakureka, wanciriye ishati ndakureka. Yego. Uri umuntu w'umusaza, ndakubaha. Iki? Ungana na sibyo, reka twumvikane. Kare kose, kare kose man, buriya njyewe nari kwikorera utuntu twanjye man. Aranyandagaza. Ariko mana, mama yiki, ndajya guhahira rero, no byanze hano hasi byanze. Ugiye kugura système za ivi change ikota yanze, ariko ukuntu ugenda ukajya ureba mu mutima. Umuntu aragenda arabyibwira. Hari ukuntu ugenda ukagaragaza irari, urumva umwana we ushyushyemo byatangiye ahita azunguza kuri. None se tuganire, nyuma yo kuzunguza kuri ko nagiye mfite ubona yasabye ko muhonga 1 miliyoni nyimuhaye farayanga, uwa kabiri mwe 200,000 tunabya byanga, finale tuhite turangiza game. Urashaka ngahe? Inote y'20,000. Ndaguha agakenzi wowe. Umva, njyewe nakubwira 50,000, ariko nutari 50,000 niyo twaba twavuganye nyuma yaho nuyanga. Hari ukuntu wagiye kwigenza biranga. Ndagira ngo camake menye ukuntu ndi kugenda mparaje nkubwira ni ukubita tikitaka gutya. Uretse nkubwiza ukuri, njye nagiye harangiye muri make make, ngiye guhaha, yewe data, uwo nkozeho biranga, undi mukozeho biranga, undi mukozeho biranga. Ikintu cyabaye, hari akajama kaje karankubitesha, ankubitana n'izo aranyandagaza. Ariko mana, mama yiki, ndajya guhahira rero, no byanze hano hasi byanze. Umva ukuntu rero bimeze, ugiye kugura système za ivi change ikota yanze, ariko ukuntu ugenda ukajya ureba mu mutima ukabwira. Umuntu aragenda arabyibwira. Hari ukuntu ugenda ukagaragaza irari, urumva umwana we ushyushyemo byatangiye ahita azunguza kuri. None se tuganire, nyuma yo kuzunguza kuri ko nagiye mfite ubona yasabye ko muhonga 1 miliyoni nyimuhaye farayanga, uwa kabiri mwe 200,000 tunabya byanga, uwa gatatu ansaba amafaranga 500, musaba ko nzamukodesha imyaka iyo 3 yose. Hajemo ikibazo cy'umukode. Ii. Urabona iyo ugiye mu byo gukodesha rero uba uhiye. Eba wahiye. Uhiye ni ibintu byo. Umva, ndajya guhahira rero, na umva ndajya guhahira. Ariko ukuntu gahunda zimeze, ugiye kujya ugenda urebe umukobwa uhita umbaza. Ndajya indimi. Uhita umbaza, umubwira uti: "Iki cyana urabona ni sawa?" Umubwire ni okay, umubwire iki ni sawa, umubwire ni okay, kuko duhitamo icyana uzayikubita nyine, kubita muri ka kandi bigahita bifungura amazi. Ii, okay, tugende, winindi winindi. Simbuka muri tindi. Ubwo njyewe njye kugusika ku iseta ngende. Ewe, ye. Hanyuma then ubwo njyewe icyo bukore ni iki? Mu kanya gato ndahita uretse unyereka ujya guhahira, ntagiye. Buriya wansuzuguye, ariko nuko nakwihoreye man. Uri kuvuga kiriya gihe tugiye kuvoma. Byihorere man. Wajya umenya ko uri Nyine reba iyi shati umuntu ukuntu w'umubyeyi. wayigize nuko unayizanye se. Reka nkurusha imbaraga. Ah, nuko urashaje. unayizanye. Oya, urashaje. Man, utazatuma Tuza ndamba. mbanze nkubwire, urabona wavuye mu cyaro n'ubu, kandi abasore tuba dukeneye kujya muri gym. Ukabinsuzugurira. Oya, ntabwo ari ukugusuzugura. Ukabinsuzugurira. Ni ukugucisha bugufi. Giye, jya wumva. Man, ntuzi urabona umuntu avuga make man. Ntuzi urabona ibyo bivugo wakuye mu cyaro. Sibyo? Ntabwo wabizana ku ivomo hariya twari. Se man, reka nkwibarize. Buriya mba nagukuye iryinyo, ni buriya naguhereje ngucira yinyo. Mbese ahubwo iyo utagira abari abatipe ngo bagukize umutwe, nari Wase tukongera se kuwusandaza man. basi. Nari kuwusandaza. Oya, ntabwo wabikoze. Wahina amashati se, hina amashati nkwereke utuntu Ariko nikoreye. igihe niki cyaba mu gihugu, ntabwo ubona ko Hina se urashaje, wacyo gitelefone kandi ntijanjure. Oya, nyine ntacyo nacyo. wajanja. Urumva? Viye, nakwica. Ako se uri gukora aho uramuzi man? Buriya njyewe nuko mba noroheje, sibyo? Simba. Tandukanye. Ese Tandukanye. reka nigendere man. Tandukanye, tandukanye ishyaka no guhunga. Uracyari umusaza, nakwica. Ndabizi. Ako se man, usibye ko uba uri korosha, harya ngo ni imbaraga zo, harya ngo uracyari umusore. Turacyari abana. Nari nkeneye kujya muri gym. Ipombe. Ndi kwirukanka. Ipombe. Ndavuga ati reka kino Ipombe. gisaza ngitange. Ndi umusaza, ariko ugomba kubinyubahira. Oya, ndabikunda. Sibyo? Iyi shati si Nongere igura gace. ngahe? Oya, igura ngahe? Sibyo? Nakubasha, harya ngo uri kavukire. Ese undi reka mbanze mbabaze. Waga si mushyashya mu kwisenda. Mushyashya. Umuntu ashatse yanamwiruka. Muhereye hehe? Bwira wowe ntibusanye amafaranga. Urabona atari bubadutware. None reba. Iryo ni ishyari se. Yesu Kristo. Umva. Genda pe. Ntaho ngiye. Uragenda wowe utwara abakiriya ariko ibyo uvuga. Nyamaze mushake musenge kuko ibi Umva nimba uzanye ibintu byo reka gusenga bagiye hano. kujya imbere barye babanze. Ukenewe. Njyewe. Noneho ejo bundi nahuye n'inyatsi. Yesu. Noneho njyewe muri byondo ari umva ari kunsohora. Kavukire wowe wavuye mu ntara Uri kavukire. Ubyibuke ntabwo wangurikira ku butaka Ugira ngo bwacu. njye si ugira ngo sinakora utuntu twanjye se nikorera utuntu twanjye nkagukubita sibyo umva basi nyine ingo Ujye umenya ko turi abasore. ariko Buriya ingo ariko rero buriya mana buriya ni uko mba noroheje buriya rero sibyo ongera kubita sasa rero nkwereke. Noneho hari umukobwa ntitwumvire gusa. Binabaye ngombwa yatuvaho. Mureke mubwire ikibazo. Yewe. Jitapfuwe. Umva ni njyewe. Umva bari njyewe Tuvugane ujya kuruhuka. Umva umve umva tuvugane njye na Yesu we. Urabona atari kumeze neza. Urasa undi uyu muhungu umunsi bwije. Urabona atari kumeze neza. Umva mbabarira. Ni wowe wadutesheje umutwe ubushize. Ni wowe. Tuvugane nyine. Oya, kurunda amahanga. Uraduhaza wanesheje umutwe. Oya. Kamusuzume ndebe. Unumbambareho Kamusuzume. igihe cyose ujagaraye ntabwo Igihe cyose ababareke. Mumureke, oya, mumureke. Avugane n'uyu ababareke. Oya, uyu niwe Ntabwo yari ahamba. Reka twivuganire radiyo. Reka Ako se mani wandekure wanciriye ishati ndakureka wanciriye ishati ndakureka twumvikane. Yego Uri umuntu w'umusaza ndakubaha ungana na reka twumvikane. Kare kose mani buriya njye nari kwikorera utuntu twanjye mani. Twivugane bumeze neza. Hakuno mushyashya kuri ino senta. Si uko nari mushyashya. Ukuntu umeze neza. Kamusuzume nawe. Wakuva umeze neza byahataye. Cyoshe we, cyoshe. Mufate we, umuriro. Shusho umeze. Ayo data we. Yakumva nyine kivure. Umva nkubwire. Ayo data we. Reka tubikore hano shusho. Reka Hano ushobora tubikore kubura hano. inyatsi. Oya, tubikore hano. Oya ntabwo ari inyatsi wowe. Kamarizi. Umunwa. Gahunda. Ugana amafaranga. Reka ngure kamba genda wowe. Oya tubanze wowe ushukwa nta n'amafaranga ufitemo. Wowe uraza mu bintu nta n'amafaranga. Sakana kanyenyeri. Nangahe? Yewe telefone yanjye nawe. Mutajya kuseka, mutajya kuseka. Nyine gitura sinacaga. Ndakwiyama. Njye sijya ndenza 1000. Gusenga wese waje cyane. Kamarizi ndetse Inkende imwe yonyine. Inkende. Shawe sinjye. Ngwino Kamarizi. Ungagura n'abandi njye ntabwo mpaye. Kamarizi ni 500. Bakwirukanye. Nakubwiye 500 kugira ngo ni ibice Kamaza gusuzume. ni 500,000. Ngwino Kamaza gusuzume. Umuntu ufite igihombo ari kugusuzuma. Kamusuzume. Oya. Ndagusu. Oh, Josh we. Leta y'uwo munyenga nyine. Numvishije n'unsuzumye Eh. batujye n'500,000. Oya, ubwira nawe. Umva njye nakubona ukajya ubambara. Ngwino ngupime. Uzabaza. Vayo. Njye amafaranga yawe. Muradutesha igihe. Muradutesha igihe. Turongeye turahura. Tujya Ariko gusama. mana yanjye Ariko wowe ibyo byama ariko wowe genda ariko wowe genda ariko mana buri gihe ariko mana genda shiba byiza. Kurwanira muri leta yacu se. Mfite 200,000 ndakurangije. Umva njye narakubona. Murane se nawe hari uburyo uvuga ngo iyo byaza ngo ndahira Nakubwiye ngo ahantu igihe kigeze 1000 ngo na no aya mafaranga ntabwo agira ngo 500,000. Umuntu utagira na telefone 500 yemera kugenda. Oya Kamari. Oya umva rata mbabwire. Iki nyine bawutonda amahano Amos nabwo Twumvikane. bose nabishyuye. Uri uwawe nanjye nguri uwanjye. Nabishyuye. Nyine ndi uwawe nanjye nguri uwanjye. Tuva imbere twivugane n'umukiriya. Egerayo twivugane. Nabishyuye bose. Reka ratwizira. Nangahe? Umva se. Ese ujita kwa nini cy'ubundi? Reka musuzume. Harya yitwa Gita. Ibaze. Nyumva ni Uyu nguyu ni amafaranga agira. Na telefone ntayagira. Umva siraka mbe ngenje ndi serious ejo bundi warankatiye urambwira ngo nakugwaho ariko ubu. Ibaze yuko nanyweye n'imiti biri seri. Wumve ngo ni ugukora guhera mu gitondo kugera mu kindi gitondo, amasaha Ubundi ukaba 20. angahe? Njye nta kibazo mfite, wanywa ibinini bimeze bite, ntabwo mbireba. Uraba angahe? Umva, amafaranga ndi bugure, reka mbikubwire, ingofero nayirebesheje inyuma, bigaragara yuko ndi serious. 2000. Ibaze amafaranga 2000 yose, amafaranga 2000. Mbona nanyweye n'ikinini. Iyi. Ariko nta n'isoni ufite. Nangahe se? Hey! Basi wenda reka mugabanyirize. Makenzi. Yego, ko Mana ishobora byose, ariko ndaba ndi no kugukwa. 2000 se byamara iki? Mbase nkawe gitafuza kwiseka uzanye 2000, 3000, ubona iby'urugo twebwe. Niba mutarya ubugoro, ntabwo muba mwaje kubuhaha, nako muba mwaje Ariko usigaye barahana ibintu muba mwaje kwigurisha. Nanjye niyo mpamvu Indaya zisigaye zaruje ibiciro, ntabwo ubona ukuntu ibintu byahenzeho? Jesus! Ntabwo ubona ahantu isi igeze? Igeze isi. Iki? Isi isigaye igenda. Umva chéri, wowe uza Wowe ntabwo ejo nakuguza ukanyijyaho, ntabwo Noneho nyijyaho. wowe ni ukukubona n'amagambo bra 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 hasi, nta kigenda. Reka genda nawe. Ugatusha Warampaye so ugendera. ugenda. Genda. Genda, tuzaserera kamari ratabwiye ugura ngaha. Rati iki? Eh. Nyine nakubwira wenda dusapoze, okay, nibyo nakubwira 50,000, nakubwira 500,000. Reka, reka, reka. Ariko okay, 50 nutabyemera n'50,000 ni make y'amafaranga. Umva, nutemera 15,000. Jesus, oh no! 15. Angahe? 15,000 koko? Nutayama ugende. Ye, noneho ngiye rero ikintu mba nshaka kugenda kizimbamo. Ese ubundi ufite ikihe kibazo? Njyewe nyine mbwira, ntabwo uri bumbwire ati ambara amakote kugira ngo tubikurikirane. Wapi, ukuri ubishaka niko ndabigukorera, humura, ntugire ikibazo. 15,000, 15, reka mbanze nkubarire. Harimo inzu, si biri serious, harimo inzu byajyana. Noneho bibiri byawe ko nta n'agakingirizo karimo. Yego Mana yanjye, umva se, nabirenze n'ubundi. Amafaranga umuntu arapfa akayasiga, sibyo? Akira ntabirenze, ariko reka mbanze mwishyure kugira ngo nyuma utaza kunkatira ibyanjye, numva ngo mujya mubikata. Duhita tuyikuraho. Cyangwa reka nkwereke. Iseta ntabwo ayo mafaranga tujya tuyakora. Mwe mukora ngahe se mwashinze? Amacya ni 50. Reka, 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 reka. Umva. Wowe tugize no Urabyanga. none utangiye kwinjira umuntu wahatari. Erega narakubwiye, ni ibikabyo gusa. Amaze gupime. Wowe ntabwo ushaka ibi. Pima se. Wowe ntabwo ushaka. Kangwa. Serious, wowe ntabwo ushaka. Reka mupime ujye none. kugira Ko gupima byonyine. Kumpima, wowe turakugukina byanga kumpima. Reka. Ureba iki? Oya, nta marine, kareka. Reka ngo ngende marine. Uzi icyo naje kubona? Wowe. Oya. Wowe nta mafaranga ugira, serious, uru. Oya, ntukajya ukomeza utobatoba abantu. Oya. Ntuzi, oya. Mwa mwaje Nta mafaranga ugira. Simuri ku iseta yanyu. Ishyura rero, ishyura. Ishyura. Mu bintu mugashingwa. Ishyura rero. Bagomba kugukoraho. Reka nitumara gukora akambere ngenda ahita mwishyura. Reka nkubwire, nta muntu ujya unyinisha. Tugende nta. Mwabanza umuhobere disi, mwana we. Ariko se umuntu yajya kugura biramuterura? Nyine ni ukugira ngo ngende numva ameze neza Oya, mu tugende, mubiri. turabikorera mu buriri ntarebe. Sawa sawa shu, mwana we. Kamari, reka twigendere, abakiriya nta kintu. Ah, buretse gatoya, mbere yo kugenda finale tuhite turangiza game. Urashaka ngahe? Inota 20,000. Ndaguha agakenzi, wowe? Umva, njyewe nakubwira 50,000, ariko nutari 50,000 niyo twaba twavuganye nyuma yaho, nuyanga subuti. Nuko nabwo 15 mwese. nuko nabwo Bahaye. yatuzengereje. Tugende, muze mbajyane.